yabaye imbaraga yo kwihangana ngo aze umwana wanjye. Hari benshi bashyikiye Yezu bakamuta bakigendera, hari aho nageze numva nanjye namuta, ariko Imana yanyambitse imbaraga irampumuriza, irafatira nkomeza, kuko irakomeza ibana nanjye, ibana n'umuryango wanjye, ariko ndayishimye ihabwa icyubahiro. Imana ayigishije ikora, ikomeje kugenda inyiza. Ndashimira na mama akomeje kunyitaho, ndashimira Pasiteri Gadi n'abanyamashengesho bose na mama Tanya n'abantu bose bakomeza kuzamura amashimwe n'ishengesho, bansabira ku Mana gukomeza kunyiza. Imana ishimwe cyane. Ndashimira na TV Humure yaje kudusura. Ndashima Imana yuko yakoreye mu baganga ahanikirinda, ko arageze baratwakira bamwitaho baramuvura, akora ibishoboka byose. Ni ukuri bamukuyakuyaho, igihe kirajya batweza ibutare muri CHUB. Tugezeho Imana nayo iriruka ibana n'abaganga baho n'abadogiteri nabirabakoresha, baramuvura umwana bamwitaho, nahavu yatangiye kujya azamuka yeguka ngo yicare, umubiri utangiye kugarukaho. Numva nshima Imana. Ni ukuri ndongera ngabangarura hano, nageze bajya mwitaho baramuvura, akora ibishoboka byose. Shima Imana yakoresheje abaganga bahano, mbasaba umugisha utagabanyije. Ari abahano ya Butare, mbasaba umugisha utagabanyije. Imana ibahe umugisha kandi bashyigikire, irusheho kubambika imbaraga ku murimo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ni ukuri ndayishimiye. Nanjye yagejeje indinda, nanjye yampaye imbaraga yo kwihangana ngo aze umwana wanjye. Hari benshi bashyigikiye Yezu bakamuta bakigendera, hari aho nageze numva nanjye namuta, ariko Imana yanyambitse imbaraga irampumuriza, irafatira nkomeza, kuko irakomeza ibana nanjye, ibana n'umuryango wanjye, ariko ndayishimye ihabwa icyubahiro. Nishimiye ibyo yakoze n'ibyo yateguye gukora. N'ubundi nizeye ko turi kumwe mu byo nkora byose, mu byo mvuga, aho ngenda, aho hose mbona Imana turi kumwe. Ndayishimye, ntacyo nayishinja, yagize neza. Icyubahiro ni icyayo. Ni ukuri namwe bene Data mwadusuye ndabashimiye. Ni ukuri TV Humure ndayishimiye, nishimiye uburyo mwadusuye mukitanga. Ni ukuri ndabashimiye. Imana ibamere umugisha kandi mu murimo mukora, ijye ibambika imbaraga, ijye ibahira muri byose. Iburyo ni bumoso, icyo mbasabiye ni uko muzabana n'Umwami Imana. Izina ryanyu rihabwe icyubahiro. Ni uko rero mukomeze mubane natwe, mufashe gusenga. Kandi nafite icyo bakomeza kumfasha, bakomeza bakamfasha, kuko n'ubundi biracyahari byo gukora. Kuko murabona n'ubundi bitarakira neza, hari ikintu umuntu aba abona byinshi bigikenewe. N'ubundi mwagumya mukamfasha, icyo mwana mumfasha ari ugusenga, ari indi munga mwabona mushobojwe. Rwose mugumye mungirire neza, Imana izabaguha nagwa umuhati wanyu ari ubusa. Nimutagwisari muzasarura. Imana ibamere umugisha. Amen. Amina, amina. Reka na Jacques agira icyo abwira, ashime Imana, agire n'icyo abwira abakunzi. Angina ashime Imana ayigishije ikora, ikomeje kugenda inyiza. Ndashimira na mama akomeje kunyitaho, ndashimira Pasiteri Gadi n'abanyamashengesho bose na mama Tanya n'abantu bose bakomeza kuzamura amashimwe n'ishengesho, bansabira ku Mana gukomeza kunyiza. Imana ishimwe cyane. Ndashimira na TV Humure yaje kudusura. Haleluya, tera haleluya. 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 Amina. Haleluya. Izo ni haleluya z'ubutsinzi. Rero bakunzi bakurikiye TV Ihumure, tugiye kuzamurira amashimwe y'Imana icyarimwe, kuko kubivuga byaturenga n'umwanya ukaba mwinshi. Ariko reka tubagaragarize, reka dukoma amashyi nta kundi twabigenza. Rimwe, kabiri, gatatu, ibyo yakoze n'ibyo yakoze n'ibyo izakora ni ishimwe. Niyo gusa. Haleluya. Imana yacu ni ihabwe icyubahiro. Murakoze, murakarama. Bakunzi ba TV Ihumure, turi aha ngaha muri ibi bitaro dushima Imana kubw'umwana w'umusore, umwana wacu witwa Jacques. Hashize nk'amezi ane tumumenye, yari yararembye. Murareba mu mutwe, ibisebe bihari, byari ibisebe bisa.
Oh, ntago yabashaga kweguka, ntago yabonaga, ntago yarebaga. Ariko turashima Imana yo mwijuru. Haleluya! Bakunzi ba TV humure, bakunzi b'umusaraba, bakunzi b'Imana mwese nimuze dufatanye gushima Imana. Ndashima mu ncamakeya. Reka nshime muri indirimbo ya 45 ibitero biri bivuga ngo iby'Imana ikora. Iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi nu ku iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito iyi ndirimbo ikubiye bakunzi ba TV ihumure turi aha ngaha muri ibi bitaro dushima Imana kubw'umwana w'umusore umwana wacu witwa Jacques hashize nk'amezi 4 tumumenye yari yararembye murareba mu mutwe yarapaya ibisebe hari byari bisebe bisa ntago yabashaga kweguka ntago yabonaga ntago yarebaga ariko turashima Imana yo mwijuru. Haleluya! Bakunzi ba TV humure, bakunzi b'umusaraba, bakunzi b'Imana mwese nimuze dufatanye gushima Imana. Ndashima mu ncamakeya. Reka nshime muri indirimbo ya 45 ibitero biri bivuga ngo iby'Imana ikora. Iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi nu ku iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito iyi ndirimbo ikubiyemo amashimwe y'umwana Jacques kuko uko byari biri ndabona Imana hari ikimaze gukora kandi aho Imana igejeje ikora mbaye nyishimiye ndumwe mu babyeyi basuye Jacques ndumwe mu babyeyi basengera Jacques kandi koko Imana irumva ndahamya ntashidikanya ko aho Imana igejeje ikora n'ibisigaye izabikora Jacques ubu ngubu abasha kwicara mu kagare murabibona ko twamusohoye hanze oh haleluya urabona ko ubu ngubu abasha kwicara mu kagare murabona ibisebe ko ubu ngubu mu mutwe byarumye abaganga bakoze imirimo ikomeye abaganga ni abakozi b'Imana abaganga bo mu bitaro by'Ikirinda ndabashimira cyane abagabo abaganga bo ku bitaro bya CHB ndabashimira cyane kuko bitaye kuri Jacques none mu by'ukuri Imana ikaba yarabakoresheje ibikomeye yabakoresheje iby'ubutwari baremyeremye umubiri wa Jacques none Jacques ameze neza abasha kwicara iki ni igitangaza gikomeye reka mbahe mama we umurwaje imyaka 22 oya ni imyaka irenga 15 ariko yego ngaho shimira Imana ushimira n'abantu bayo bafashije Jacques kumutera inkunga yo kumuvuza haleluya bakunzi ba TV humure nukuri magaze shimira Imana kuba n'ibitangaza yankoreye nukuri yabanye n'umwana nge Jacques ubwo afatwaga ari umwana muto afite imyaka 8 Imana ibana nawe iramurinda ararwara araremba hera mu nzu
turavuga tujya tubura ubushobozi tubura ikintu twamuvuje turyamisha mu nzu ariko imana yo mu ijuru yagahora ku ngomeza bamareka bayo baraza amagurutsa andi mu nzu bamuzana kwa muganga imana yagumye kwema n'ibitangaza ikora mu baganga ikora mu miti none umwana wanjye ari korerwa nabishima imana imana ihabwe icyubahiro yashima imana ko yangiriye neza nanjye kangavurika nanyambika yakozwe n'ibitangaza kuri twebwe ari umuryango wanjye ari mu rugo rwanjye imana yarandengera gahora ku ngoma ndayishimye icyubahiro ni icyayo namwe ndabashimira abantu bamfashije arabamba ibiganza bamfasha arabapfukamye bansengera mbasaba igihe itagabanyije imana ibasukiye ni umunsi kuko mbasabe no kuzabana n'umwami imana izina ry'imana rihabwe icyubahiro nuko rero uyu munsi twanezeranywe na bene data baje kudusura nabo ndabasengeye ku isaha kugira ngo imana yiruke ibahe umugisha nabo bemeye baritaka ngo uwitanga azagororerwa n'ubundi imana ibahe imigisha itagabanyije uko bitanze n'ubundi imana ihabwe icyubahiro nuko rero ndabashimiye ndashima imana yuko yakoreye mu baganga ahanikirinda ko arageze baratwakira bamwitaho baramuvura akora ibishoboka byose ni ukuri bamukuyakuyaho igihe kirage batwohereza ibutare muri CHUB tugezeyo imana nayo iriruka ibana n'abaganga baho n'abadogiteri nabirabakoresha baramuvura umwana bamwitaho nahavuye atangiye kujya azamuka yeguka ngo yicare umubiri utangiye kugarukaho numva nshimye imana ni ukuri ndongera ngabangarura hano nageze bajya bamwitaho baramuvura akora ibishoboka byose shima imana yakoresheje abaganga bahano mbasaba umugisha utagabanyije ari abahano ari muri CHUB ya Butare mbasaba umugisha utagabanyije imana ibahe umugisha kandi bashyigikire irusheho kubambika imbaraga ku murimo izina ry'imana rihabwe icyubahiro nuko rero ndayishimiye nanjye yagejeje indinda nanjye yampaye imbaraga kwihangana ngwaza umwana wanjye hari benshi bashyigikiye yezu bakamuta bakigendera hariho nageze numva nanjye namuta ariko imana yanyambitse imbaraga iramumuriza iramfatira nkomeza uko irakomeza ibana nanjye ibana n'umuryango wanjye ariko ndayishimye ihabwe icyubahiro yishimiye ibyo yakoze n'ibyo yateguye gukora n'ubundi nizeye ko turi kumwe mu byo nkora byose mu byo mvuga aho ngenda ahari hose mbona imana turi kumwe ndayishimye ntacyo nayishinja yagize neza icyubahiro ni icyayo nuko rero namwe bene data mwadusuye ndabashimiye ni ukuri TV Humure ndayishimiye nishimiye uburyo mwadusuye mukitanga ni ukuri ndabashimiye imana ibamere umugisha kandi mu murimo mukora ijye ibambika imbaraga ijye bahira muri byose iburyo ni umunsi icyo mbasabiye ni uko muzabana n'umwami imana izina ryanyu rihabwe icyubahiro nuko rero mukomeze mubane natwe mfashe gusenga kandi nabafite icyo bakomeza kumfasha bakomeza bakamfasha kuko n'ubundi biracyahari byo gukora kuko murabona n'ubundi abitarakira neza hari ikintu mubona murabona byinshi bigikenewe n'ubundi mwagumya mukamfasha icyo mwabona mumfasha ari ugusenga ari indi munga mwabona mushobojwe rwose mugumye mungirire neza imana izabagwa ntabwo umuhati wanyu ari ubusa nimutagusari muzasarura imana ibamere umugisha amen amina amina reka na jake agira icyo abwira ashima imana agira n'icyo abwira abakunzi nge nashimira imana ahigishije ikora ikomeje kugenda inyiza ndashimira na mama akomeje kunyitaho ndashimira pasiteri gadi n'abanyamashinyisho bose na mama tana n'abantu bose bakomeza kuzamura amashimwe n'ishengesho bansabira ku mana gukomeza kunyiza imana ishimwe cyane ndashimira na TV Humure yaje kudusura Haleluya, tera haleluya. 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 Amina. Haleluya. Izo ni haleluya z'ubutsinzi rero bakunzi bakurikiye TV Ihumure tugiye kuzamurira amashimwe y'Imana icyarimwe kuko tubivuga byaturenga n'umwanya ukaba mwinshi ariko reka tubagaragarize reka dukoma amashyi nta kundi twabigenza rimwe kabiri gatatu ibyo yakoze n'ibyo yakoze n'ibyo izakora nishimwe niyo gusa haleluya imana yacu nihabwe icyubahiro murakoze murakarama iby'imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi ni uko iby'imana ishaka
aribyo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito iyi ndirimbo ikubiyemo amashimwe y'umwana Jacques kuko uko byari biri ndabona Imana hari ikimaze gukora kandi aho Imana igejeje ikora mbaye nyishimiye